Kubana neza n'abantu. Amicus Pro. Mu buzima bwo kuri iyi si, abantu tubayeho umunsi ku munsi, hari igihe kenshi uzumva abantu bavuga ngo uriya muntu ntazi kubana neza n'abandi, ni nyamwigendaho, nta kimuvaho, abangamira bagenzi be akababuza amahoro. Ese koko birakwiye ko wabaho ubangamiye bagenzi bawe? Ese birashoboka ko umuntu yabaho wenyine atagira icyo akenera ku bandi? Ibyo ntibishoboka. N'Imana ubwayo yaturemye yasanze bidakwiye ko umuntu yabaho wenyine, imuremera umufasha imukwiriye. Ntukabe ingumya. Gufata icyemezo cyo kutaba ingumya bituma urushaho kugira uruhare mu buzima bwawe ndetse n'ubw'abakuri hafi. Ni ngombwa kwerekana ko ufite ubushake bwo gufasha abakuri hafi ndetse no kwerekana ubutwari n'ibikorwa bitandukanye, byaba ibya communauté ubayemo cyangwa n'ibya leta byose muri rusange ugaharanira kubigaragaramo. Jya wishimira ibyiza by'abandi ubabajwe n'ingorane zabo. Ibi bituma ukomeza umubano mwiza n'abandi kandi bigatuma ubona ko mwese mufite ibyiza bye. Uko wishimira ibyiza by'abandi bagezeho niko bigutera inyota nawe y'ishyari ryiza ryo kuba wabigeraho ndetse ukaba wanarenzaho. Jya ubera urugero abandi ubabere umugisha. Gufasha abandi mu buryo butandukanye bigira ingaruka nziza ku buzima bwabo no ku bwacu. Kugira umutima w'impuhwe no gufasha abandi ni intambwe ikomeye mu kubaka umuryango mwiza. Guharanira kumva no gufasha abandi mu bihe bikomeye bituma umubano uhoraho kandi ugashimangira ubufatanye. Ibi bituma turushaho kugira ubuntu. Ntukabe umunyakizizi. Kuba umunyakizizi, umwibone w'umunyakizizi yitwa umunyagasuzuguro, akorana ubwirasi n'ubwibone. Soma Imigani 21. Muri rusange, ibi byose tugarutseho bifite akamaro mu guteza imbere ubumwe, urukundo, ubushakashatsi hagati y'abantu. Ubu ni uburyo bwiza bwo kubana neza mu mahoro no kwishimira ubuzima. Dusabwa rero kugira urukundo. Ese urukundo ni iki? Gukunda abandi si ingingo yoroshye. Kugira ngo umuntu abigereho, asabwa guhinduka akagororwa ku giti cye. Twabisanga mu gitabo cy'umuhanga Maurice Tice cyitwa Guide de formation personnelle kuri paji ya 38. Tubashimiye ineza n'urukundo mukomeza kutugaragariza mu gukurikirana ibiganiro n'ibindi bitandukanye tubagezaho kuri iyi channel. Amicus Pro. Muri umuryango mwiza. Murakoze, naho ubutaha.